wenyine nubundi aperi tongere rekipira aperi tongere rekipira kabisa attention pira pavenzira kwa klema ni jena amri defansa ekipi aperi achira rugurugo toa chane kwa kapteni gatiri tiri attention ni omuga ni shiliberi pira kwa pavenzira attention pira kwa yunusu mwene defansa ekipi ya aperi yunusu yunusu atini muze biramuyobora subiza umupira ku muzamu Pavel Nzira zamu munya Congo au Brazzaville amukwe muri equipe Etoile du Congo iwabo hariya hey. I Brazzaville ariko akisere harakan ko gukosora mu kibuga urabona ko iki gice equipe ya Azam iri gukiniramo cyangwa se iri kudefandiramo urabona ko sekatwa tureba Kaminko rikora ryama neza cyane umupira araurenza Claude Utera ariko anakanda gi umuntu ari Jibril Sila Autera na kanda juu muna ya Jibril Sila na nubara charge ya miasari garagura Ararijami ya rimara takabgira umusura zati na chiniwe na bichani nina watanzi ya pase ya kure hope na artia Faisal Salum nina hari ya yaita njure vijijira ya njire nichibuga njini chatra mazo ya chini na gaho no, na vuganga ni orawana kubuga ati mga ise mga njirika ubwo birasaba yuko bagomba kuzafata igihe niba wenda ari nyuma ya match ya Rayon Sport na ape kuko namanyari n'igiterane kizabera ku itariki 15 ubwo bukeye wenda nka nyuma y'icyo giterane bafata igihe bakongera stade bakabaretse kwikoresha kugira ngo bwose butangirika n'ubwo urabona ko muri iki gice cya APR rezuba urabona ko bose hari ahantu nyine hasa nkaho harimo igitaka ya ubwatsi bwumenye kuko iyi ni gazuri na trade iyo bari kubisamo cyane ubwatsi burumanye no kubera kuwakiniramo ukabona ko hagiye busa nkaho bugenda bwangirika ariko nabonye iyo habereyemo ibirori stade bayipfuka hari amatapi basasa hejuru urutapi rw'umweru bashyira hejuru ariko iriya tapi ni tapi nayo ibikora ngo buhanga kuko iriya tapi ni ukuvuga ngo bayisasaho ariko stade ntiyangize ubwatsi kandi bukagumana umwuka bukagumana temperature bukagumana igipimo nakwita se temperature y'ubwatsi nyine ikaguma ari kuko n'ariya amastade y'i Burayi kenshi muri zira stade z'i Burayi iyo batari kuzikina rero ziba zitwikiriye yego ariko zose ziba zikoranywe ikoranabuhanga ku buryo ziba zitwikiriye kuriya ariko harimo n'ibyuma n'ibindi bikomeza gutanga umwuka kugira ngo ubwatsi bugumane itoto bugumane ubuzima ubwo ikintu gisigaye rero cyo gukora ni ukuziga uburyo mu gihe habereye ibirori n'ibindi ubwatsi butangirika nk'uko wari ubivuze ariko ubu babutera ni ahantu ntago ari hanini cyangwa ari henshi cyane uriya muzungu ubikurikirana arabizi ni ugutera bakagwira igihe gitoya wenda nk'ukwezi gusa yaba yongeye kumera neza n'ubundi match nyinshi zizajya zibera iyo mirambo cyane ko na Jeanette noneho yabonetse nta kibazo ubu noneho birashoboka yuko na match za saa 12 zajya zakomeza n'ubundi match zizajya zibera hano ni nkeya ni za match navuga ngo zikomeye ariko harya na match dufite muri uku kwa 11 muri uku kwa 9 tuzakira hano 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 ntayo kuko amavubi siri BS tuzagaruka rero mu kwa 11 oya tuzagaruka twakira Nigeria mu kwa 9 mu kwa 9 iyo ni match yo gukinirwa hano dufite Nigeria hano Nigeria hano Victor Osimhen na Lukman amazina akomeye bita Clement n'abandi babashyize mu gatuzo gutyo babaryamishije bababwira batoya se buriya Clement azagikandagiramo cyangwa hazaba harimo uriya muhungu witwa Ange Mutsinzi Ange barimo na Thierry aho bita Manzi Thierry Gasaza Manzi Thierry Gasaza ejo bundi yari ari mu biruhuko mu gihugu cy'Ubudage cyo bita amafaranga bro Mama Vubi ntoze yitwa yitwa Delphi Delphi mu photographe namubona yarababwiye ati mwebwe muramuvuga ngo mukira mu bihugu bikomeye ngo batsiri ariko ngo difference y'amafaranga nzajya nyibonera mu biruhuko muri vacances noneho nzajya mbarebera ubwo rero uvuze vacances leta nibuka ayo magambo yayigiyemo niba muyafite nzajya ndeho mu ruhuki nimumanuka ahantu hakaze mu birwa ahantu hadanje babone mu dukonfirima mujya mvuga ngo mara afite nta hantu hatari mujya ibyo mu byihorere umva ko nabavuga se ngo ari kolahi ngo baba peti ngo baza kuruhukira Kigali ngo nje niwongera kumbo na ruga ngo nje nduhukira Kigali ngo nje nibere mu bukonje ngo nje ndimo ndakonjesha umubiri cyane manza akabya cyane afite amafaranga ibipango arabimaze afite ibiceri chabro buryo zakira umupira meze neza ngo kamesa rero minota 44 nine ya peru busaza mu busa mukanga twacyari gice cya mbere cy'umukino kiraba kigana ku musozo turaryohewe cyane hano muri
isa neza cyane stade amahoro hano iremera nubwo nta gitego cyari cyaboneka ariko abafana ba APR ndabona abatuje iki ni ikintu kimaze igihe kitugora Axel aba babare yo baba ba APR babe ijya amavuba ari gukina atasemera izo go Sakundi abafana ba Peri barayijaja hano ei baza umva amajwi y'abafana hano baza umva abafana ba APR nyamukandagira Chitse Tekana Remera Tekana Kanombe Tekana Tekana Mijina Tekana Chimirongo Tekana Jishushu Tekana Mubyamu Nyarwanda rikose umwana mwose utuje Tekana Nabwo ari imperuka ibaye Induru wumva hafi wawe nta gikuba cyacitse Tekanye n'igitego cya APR uyu murindi n'igitego cya Rubona Kaja Bosco rukumi mwana umwana w'igatsibo APR APR tupondani APR tupondani Rwanda umeka Rwanda tuza Rwanda shira umutima mu gitereko nta kibazo gihari radio yawe yifunga bimeze neza pasi ivuye ku ruhande krosi ya kasamutwe pasi ihindura ibintu hano akurikira icyo bita icyerekezo cya baro bamwita Rubona Kaja Bosco umupira akoze ikirenge cy'iburyo ushyira hagati mu izamu umuzamu wa nishundura zinyeganyega washundura we reka nkurebe ngo ubutumwa washundura we karekezi yagutsindiyemo washundura we gatete yagutsindiyemo washundura we banza unyumve njye ukundira abanyarwanda unyeganyege barabikunda birabaryohera niyo mpamvu nyakuba perezida wa repubulika yaduhaye sitade nk'iyi kugira ngo ujye unyeganyega tega amatwi washundura uracyanyeganyega wawu inshundura zirumvira ziranyeganyega APR itigisa umugi APR ihindura ibintu hano amajwi mashyira hejuru mwubaha izina ruboneka Jean Bosco APR kimwe ikipe Azam FC ubusa kabisa ko na ikipe ya APR n'ubu ngubu uraboneka ari Azam umupira mwiza cyane ashami icisha amadusi ariko abadefanse ari ikipe ya Azam baraboneka umupira bawutereka muri kona kona agiye kwiterera umusaba akazi uraboneka John Bosco arukuba inkondo atansiyo aravuga ati byihorere ka Gilbert ayitere tansiyo ninde atansiyo kona barayizomuro gonga n'ibifunze birarongira icya kabiri baragishoka APR kona koroneri ya peri umusore yitwa Ruboneka Jean Bosco yambaye igishura cya Cristiano Ronaldo yitera umwitero wa Lionel Messi kona arayizomura imbere y'izomu
agiye kufunga biranga Mamadou Sibariza mu cyaro sera bikipe azam cross ya mu rwego rwo hejuru Faitoto Unterkasi umusifuzi aravuga ati ni ku free equipe ya Azam igitego cyaruboneka ni cyiza yego ariko ndagira ngo ngubwire passe ya kapiteni niyo mugabo Jean-Claude Katiritiri passe azamuye kabisa ni za passe nka zimwe za Marcelo za passe z'imiriro kabisa mu ruhande rw'ibumoso azita Trivera arayizamura ishyira ku ipoto akabira ikuye mu ruhande rw'ibumoso uyu mwana w'igatsibo connection ruhango gatsibo arayizamura ruboneka arayataka isanga mu kirere arayideposita arakora ku butaka afungura ikirenge interior de pied ara depose Musafa wa muzamu Mustafa mu Al Mohamed ayiberwa uko bigenze ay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 
Musson pira bara mukuraho Claude niyo mugabo passe kwa Gilbert ranuka Musson pira muri muri cyane gonga n'umutwe attention bizaba cyeneza cyane cenga abantu passe Gilbert pira zamu barorese no kurangura mu kipe aperi ariko umuvandimwe wanjye witwa Mbaoma Victor Mbaoma eba ibintu ndi kubona muri iki kibuga ari abantu batazongera kubona umwanya ah narakubwiye ariko sije kukubeshya uyu mwana yitwa Mamadu ntago Mbaoma yakoraho teye ubwoba Goko rero igice cy'amere cy'umukino cyisa kina kinarangira birumvikana kikaba kirangira rero ikipe ya Aperio bwo ni gitego kimwe ku busa ikipe ya Azam ubwo bari bamara umukino banza aggregate ni gitego kimwe kuri kimwe igitego rero gitsinzwe na ruboneka ku kazi gakomeye cyane ku mupira ahawe mwiza cyane utanzwe Nani yo mugabo Claude Captain wa Pere ke gatiritiri nuko bagiye kuruka rero bimeze ambiance mu rwego rwa hejuru hano muri Stade Rigano tumanukane n'igitego cya Gilbert Shani toroshi rya telefone yabwira mugenzi wawe muzunguze bwira mugenzi wawe mucana amatoroshi ya telefone muzunguze twese tuzunguza bari muri stade zunguza Shani toroshi uzunguze zunguza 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 muzunguza zamu Zunguza Stade yose mwese amatoroshi muzunguze Stade yose muzunguze Mbere yo kugaruka kuri radio stade yose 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 muzunguza amatoroshi ya telefone Ndashaka ko tubikorera umukuru w'igihugu nyakwa Paul Kagame Let's do this for our PK. Zunguza bikorera Kagame president wa stade. Zunguza hangani ukwe kumuzunguriza. Nani kindi nyuza zunguza n'utazunguza nona. Wow! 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 Zunguza zunguza zunguza. Reba stade ukuntu yaka. Reba uburyo abanyarwanda bakunze igihugu cyabo. Reba uburyo abanyarwanda bakunze nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame reba uburyo ubabwira kuraponda bakabikora bihuta bimukorera wow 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 unbelievable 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 muri anare yatangiye kugarukamo imbaraga yanare yatangiye kuzuka Yanare atangiye kuryana Yanare yongeye kuba umwami w'ishyamba Yanare igiye kongera iyobora akarere I can feel it nanjye kubyumva
yanarika ipa gisirikare wongeye gusubiza icyo bita imbaraga zayo yongeye kuzisubirana yanarariyo aperi yongeye kuba aperi aperi barekura baro ndende cyane nyuma kurekura romance passe kuri azamu barafinda Gilbert barafinda Gilbert barafinda rafindura barafinda barafindura barafinda wongeye kwiyerekana nka top scorer w'amavubi muri kampeni yo gutekereza gushaka tike ijya mu kisi barafinda wongera gushimangira kuri stade ariwe wayitsinze w'igitego cya mbere ifungurwa barafinda yandika igitego cya kabiri cya aperi aperi nyamukandagira mu kibuga iracyashije koko imituti izamo barekuye bari imbere y'izamu barafinda amera nka sniper uri ku gisenge arakocinga aratuza akora mu cyo bita triga ararasa rimwe mu izamu arashisha isasu risa rigishushe ridafite ingesi icyo bita lisasi bila kudu arabomora shundura zireba ku gicumbi cy'intwari tega amatwi wumva ubutumwa uzajya wumvira rwanda ni igihugu kidatsindwa uzajya unyeganyega muri faveri z'u rwanda gusa shundura wanyeganyeze byoro ubikora uko nibyo usabwa fire nta kindi ushinzwe nawe gusabye kubaka sitade nawe gusabye gucunga umutekano wa shundura we nawe gusabye gutanga pasiporo nta n'ubwo ushinzwe ibijyanye n'imisoro nta n'ubwo ushinzwe ibijyanye n'itangazamakuru jya unyeganyega ni ku kazi kawe wa shundura we jya unyeganyega wa shundura we nicyo ushinzwe EPR nyamukandagira mu kibuga yongera kuvumura sitade amahoro ibwira abanyarwanda ngo ziza nyeganyega intare ibyuka hano EPR bibiri wawu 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 azamu uzi icyo ifite munyarwanda munyarwanda kazi ifite ubusa icyo muri primaire kwitaga zeri zinze aperi bibiri minota mirongo itandatu n'itandatu azamu yasezerewe kuri ubu ngubu ubusa aya mpira inyuma gato cyane kwa Yasoni Fuentes Mendoza David si umupira kwa mugenzi we hariya yitwa Eva Wiramesa Mercado aperi baropapuza umupira muremure cyane atasa imbere zamu umuzamu yasohotse ariko ari utera vuba hari umutanga umuzamu Muhammed Al Mustafa gonga n'umutwe Yoneri Alfonso Blanco ariko umupira uragenda urarenga no kurangurwa n'ikipe ya azamu kuri minota mirongo itatu na karindwi ambiyanse elegitirike ambiyanse mu rwego rwo hejuru hano kuri stade amahoro i Remera bagiye kurengura abasore ba ekipe ya azamu reka turebe uko bimeze kuri saha y'isamuwe n'iminota mirongo itatu n'ibiri ibintu birashyushye cyane kabisa birashyushye kandi biraryoshye piri nyuma gato cyane kwa Mendoza asize umuzamu Mustafa Muhammed atansiyo atera umupira muremure ariko aragoka neza cyane Claude ni umugabo kapitene gatiritiri ngombwa kumutwa rusajo atansiyo ni umugabo Claude umupira muremure atansiyo abareyo bari hano muri sitade wagira ngo bari mu nyanza y'urubura peri arasamo ibitego nkabona abareyo barashaka gutaha ariko bakabura uko babigenza peri inyuma gato cyane kwa David Mendoza tega abantu hari ariko yanga kugwa kino umupira kwa Yannick Bangala Litombo arawutera fafu arawuhande ruhanga ararekipera takaza umupira Adolphe Masingwa atansiyo fetoto pase rusaje murandi rw'uburyo kapiteni wazamu sajo elukaga atansiyo fesal salmu abdala piri imbere zomu gonga n'umutwe neza cyane kirema umupira ukuraho ngaruka kwandi kwa ruboneka awuhatanga nabi funga inzoka ariko umuzamu aragoka neza cyane umuzamu wazamu funga inzoka ariya munyakolombiya rero akoze ibara aho bita David Mendoza Fuentes atansiyo nshinga abantu ariya aragusiga umupira aragenda arabirengereza baragenda bagwa muri taburo hirya umupira no gutereka imbere zamu rya Pavel Nzira iminota mirongo itandatu n'icyenda iminota mirongo itandatu n'icyenda inkono ikomeje kubira idacaniriye kabisa ibintu bikomeje kuyoberana
imibare ya zamu ibintu byakomeye cyane ibintu byakomeye tera umupira muremure gucenga neza cyane Luboneka pase Lamptey wamaze kugeramo nawe tayari Richmond ni Lamptey Luanga Tadeo pase Byiringiro Kagege Gilbert pase Yunus Nshimiyimana muri defense ekipe ya APR umupira kwa Clement Nigena Clement kwa Claude Gatiritiri gucenga neza cyane Captain Claude arasamuka umupira kwa Lamptey Lamptey araga pasa attention ariko yaraririye nibyo yaraririye Mamadou Sy umupira no guterwa na ekipe ya Azam iminota ni mirongo irindwi yuzuye mu kadomo ibitego bibiri bya peri ku busa bwa Azam ubu tuvugana ekipe ya peri ubu tuvugana uko rezilita zimeze yiryamiye hariya mu Misiri kwa Farawo muri zira piramide APR FC yamaze gutumaho amatike y'indege ubu ngubu Rwanda atangira akazi kawe ndashaka gutangira kwigana na bariya bakobwa muri Rwanda ndetse n'abasore APR kunze gukatishiriza kuri ofisi iri hariya mu mujyi hano haruguru gato ya yarabona adresse yabona cyane iri ofisi ya Rwanda urayibona mutangira mukata amatike atari munsi ya 40 Rwanda yibonye amafaranga hari hoteli mu Misiri ndi kubona ubona abashyitsi 40 ndabireba ndabibona birahari ndimo ndareba piramide hano ndimo ndabona hoteli y'Ikigali imwe mu zikomeye yakira abashyitsi batari munsi ya 60 wa piramide FC iyo tukubwiye ko umupira wakoreshwa muri diplomasi ndetse no mu bukungu bw'igihugu imigenderanire izina ry'igihugu rikazamuka izina ry'igihugu rikavugwa neza abantu bakamenya ko i Rwanda iyo piramide i Rwanda haba ibintu bikomeye yego piramide ifite mukamacu mukanya nayo saa moya we yakagomeye aho yarakomeje yarashe bitandatu ariko bitandatu JKU ariko saa moya za Misiri subwo ni ryari kuko bafite umukino wo kwishyura n'ubundi mu Misiri ubwo rero ni uko gahunda imeze akaruko byifasha atasi bari samu cyasore b'ikipe ya Azam cyemeka pase mu ruhande rw'ibumoso cenga ariko birangira asubije umupira inyuma Chelsea Dibe arakina batuje neza cyane Adolphe Mudasingwa cyemeka pase neza cyane kwa Lusajo kapiteni w'ekipe ya Azam Lusajo pase Djibril Sylla pase asizima gato cyane Fuentes Mendoza David pase Mudasingwa Adolphe cyeneza cyane sore ba ekipe ya Azam hana neza kwa kapiteni Lusajo mu ruhande rw'iburyo arakazamura ariko izamura nabi pira utera inyuma dusuze mugenzi wacu Nzeyimana Lokman ari kumwe na madamu Edivine madamu aramubwira ati unshakire tike ngomba kuba ndi mu Misiri